Bakiriya bacu nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali Bandiseri. Aha tugeze mu Kiyovu, iki Kiyovu cyiza cy'abakiri. Tuje kubereka inzu nziza y'agatangaza. Ni inzu igizwe n'ibyumba bitanu, ni ibyumba bine byo kuba wabamo n'abawe nk'umuryango, ariko ikagira n'ikindi cyumba cya gatanu cyo warazamo umukozi. Ni inzu nziza yubatse ku buryo buri modern, ifite piscine nk'iyi nziza. Inzu mu by'ukuri urebesha ijisho ryawe ntuyihage. Ni inzu iri ku bihumbi 620 by'idolari, ndetse biri negociable. Ndaje nyibatemberezemo imbere iyi nzu murebe ubwiza bwayo, ariko ntaragera imbere turi kuri piscine. Ndagira ngo mbere ku mutaka mwiza uri hano kuri piscine, n'umutaka mwiza na ntebe ugaramaho, uri kumva akayaga ka piscine, kumva uraryohewe mu by'ukuri. So ndagira ngo tuzamuke tujye kwiberekamo hejuru, ariko turahera hasi tubereke ibigize hasi, hanyuma tubone kuzamuka hejuru. Ariko tutarajya kure, ndagira ngo tubanze tubagerere ahantu heza cyane. Hari abantu bajya bakunda kugira ikibazo cya parikingi. Ahangaha hari parikingi nziza cyane ngiye kukwereka, ishobora kwakira imodoka zigeze muri enye cyangwa eshatu zisanzuye. Reba iyi parking nziza cyane, nini ngari yisanzuye, ushobora kwakira imodoka zawe enye cyangwa eshatu ziparitse neza cyane. Ndetse turi ahangaha murabona ko ari bwo ubwiza bw'inzu yose igaragara muri rusange. Ariko tutarajya kure, hari akajaride keza cyane gateye ahangaha. Ntabwo ari byiza kuba mu nzu idafite akantu na gato kari green. Urabona ko akajaride gatoya kagaragiye iyi parking, ni akajaride keza cyane. So nkuko nababwiye, tugiye guhera ku gihande cyo hasi, tubanze tubereke ibigize iyi nzu ku gice cyo hasi. Ariko tutarinjira, reka mbajyane gake gake mbagezemo imbere. Murabona ubwiza bw'iyi nzu. Reba nawe iyi finissage ikoze iyi nzu. Reba nk'uru rugi ukuntu ari urugi rwiza cyane. Uru ni urugi ushobora gucamo ugahinguka mu gikoni, ndetse tukagira ubundi buryo bwa entrée ushobora gucamo ukaba wakinjira muri salo. Tukigera hano turahura na salo nziza y'agatangaza, salo ifite furniture nziza cyane. Ndetse ubwo reba izi ntebe nziza cyane kuntu zimeze, urebe iyi meza kuntu ari meza, iri moderne, ndetse ivanzemo n'uburyo bwa gakondo bw'urubaho, kugira ngo mwayibonye. So tugira televiziyo nini cyane, ushobora gukeka ko ari projecteur igaragiwe n'udutako twiza nk'utu ngutu. Iyi TV stand ngira ngo murayibona. Turabibutsa ko iyi nzu ushobora kuyigura ku 620 by'idolari biri negociable, kandi ukayigurana n'izi furnitures zirimo. Urumva ko iyi nzu mu by'ukuri nta gahendo karimo. Tukigera ahangaha dukubitanye na saramanje nziza cyane ngari, ishobora kwakira abantu benshi rwose bahagije. Ni saramanje nziza y'agatangaza nk'uko bireba. Iri style neza, isetinze neza, iri hagati ya salo ndetse na kitchen. Reka tubageze kuri kitchen tutabatindiye muri buryo noneho igikoni kuntu cyubatse. Izi MDF ntabwo ushaka kumenya ngo zigurirwa hehe. Noneho aha hantu harimo ibintu bya technology. Reba iki cyuma kimwe gitwara umwuka w'ibiryo, ntabwo gisanzwe. Reba iki cyuma kuntu ari cyiza cyane, ikoranabuhanga, technology iri ahangaha. Reba gazi kuka ukuntu ari akantu kiza cyane ko mu mujyi kagasirimu. Nakwifuriza wowe utugana kuri Kigali Bandiseri kuri Instagram cyangwa kuri YouTube kuba waba wa mbere ukihahira ino nzu. Ndabibutsa ko iri mu Kiyovu cy'abakire, nawe ukwiturira ahantu heza nk'aha ngaha, ukanezerwa ukaryoherwa n'umujyi neza. Hari muri Santarare, ni mu mutima w'umujyi. Tukigera aha rero dusohotse hahandi, ndagira ngo mbibutse ukuntu inzu yubatse. Inzu yubakanye ubuhanga, abenjeneri bayikoze n'abahanga cyane. Mutumva ngo inzu irahenze iri kuri ayo mafaranga, ariko ni inzu bayubakiza. Inzu yestaye ku buryo salo, salamanje na kitchen biri hasi. Noneho tukaza kugira ibyumba bibiri hejuru, tukagira n'icyumba, ibyumba bitatu hejuru, tukagira n'icyumba cy'abashyitsi cyo kiri hasi. Urumva biratandukanye cyane, biri hejuru. So ariko tukigera hari abitegereje aravuga ati se inzu ifite piscine, ikaba ifite na parking ngari, jaride, yaba ifite jaride. Ndagira ngo mbereke jaride nziza cyane iri ahangaha y'agatangaza. Jaride nini cyane ushobora kwicaramo nabwo ukanezerwa. Ariko tukiri kuri iyo jaride, hano hari ahantu hari akantu keza. Nabwiye ko inzu yubakishije technology idasanzwe. Hari amazi hano
duhingukaho meza cyane ngira ngo murayabona n'umuvumba wayo murawumva. Ni akantu gakoze neza kesitaye ku buryo ushobora kororeramo amafi igihe uri hano muri jaride wateyemo umutaka ureba uburyo amafi akina. Ni ibintu byiza cyane bisobanutse, ariko tukagira na dushe nziza iri hano hasi ishobora kwakira abantu bo hasi nyine, atari ngombwa ko umuntu yajya hejuru ngira ngo murayibona. So ngira ngo tukiri hasi murabona hari hakurya ni kuri ya salo naberekaga. Turazenguruka iyi jaride izengurutse icyumba cyiza cy'abashyitsi. Ibaze nayo kugira umushyitsi agatura mu cyumba cyiza kizengurutswe na jaride nk'ingiyi. Reka tukibinjizemo murebe ubwiza bwacyo. Reba ibi ibikoresho byonyine biri muri iyi nzu mu by'ukuri ku 620 by'idolari binagabanyuka, nta gahendo karimo mu by'ukuri. Izi furnitures ubwazo zirahenze. Reba televiziyo iri mu cyumba cy'abashyitsi, nawe ushobora kwibeshaho ukagira ngo ni master bedroom. So tukiva rero muri principle, tukiva mu cyumba cy'abashyitsi twinjiye muri dushe nziza. Ya dushe umushyitsi agusura mu by'ukuri akabona ko ari ibintu biri perfect. Nababwiye ndongera mbisubiremo, reba technology iri hano iri aha ngaha. Ibi ntabwo bisanzwe mu by'ukuri. Urumva iyi ngiyi dore iyi lavabo ukuntu ari nziza cyane. Ibintu byose ni ibintu bisobanutse biri modern. So reba noneho ahangaha muri iki kirahure aho umuntu yogera hamwe usanga shawa nziza cyane nayo y'insirimu ngira ngo murabona. Ibi bintu ni ibintu bisobanutse byiza cyane ndabigutuye. So tugiye kuzamuka hejuru tubereke noneho hejuru rooftop principal na heri, noneho mumbwire mu by'ukuri uburyo mubona iyi nzu. Kigera ahangaha turahura n'amasikariye meza atuzamura twereka atugeza ku bwiza bw'iyi nzu n'ibyumba byayo. Wow, tuguye ku kindi cyumba cyiza cyane cyiza mu by'ukuri. Ese ubu ntago muri kwibaza muti ese master bedroom imeze ite? Reba ukuntu ari icyumba kigari kirimo garderobe nziza cyane nk'iyi ngiyi isobanutse. Urumva ibikoresho byiza cyane. Ibi bitanda ntago bijya bikunda kuboneka ahantu ahari hose mu by'ukuri, nabyo babiguhanamo kuri icyo giciro cy'ayo mafaranga. Tugeze hano rero ubu ni ukuvuga ngo twinjiye muri dushe. So rebera iyi dushe. Iyi dushe ntiwakibeshya koko ukibeshya yuko ari dushe iri principal. Ntabwo ariyo. Iyi ni dushe ishobora kuba iy'abana cyangwa se uko bishaka kubyifuza. Yaba umushyitsi nawe yararamureba. Reba ubwiza bw'inzu we. Ibi ntabwo byakunda kujya biboneka muri za nzu zindi, ariko ahangaha ijisho ryawe ndibaza ko ribonye ibintu byiza cyane. So mushaka kutugana kuri Kigali Band Sale kuri Instagram cyangwa se kuri YouTube channel yacu Kigali Band Sale, mukadukorera subscribe mukaba mbere kujya mubona inzu nziza zagatangaza nk'izi ngizi. Zahaduhe n'icyumba cyiza, ikindi cyumba cyiza mu by'ukuri. Ushaka kugira ngo ibyumba byose ni kimwe, ntago ari kimwe. Buri cyumba kiba gifite akarusho kirushaho ikindi. Raba ariko ya kira cyumba kuntu ari nziza cyane. Nabibutsa ko buri cyumba gifite TV yacyo, kandi televiziyo nini nk'ingiyi ntago ari bwa televiziyo butoya mu by'ukuri. Ikindi turabibutsa ko buri cyumba cyose kigiye gifite bathroom. Ntago ari bya mbere umuntu asohoka ngo agiye gusangira muri dushe. Ni ibyumba byiza bifite bathroom yabyo. Ndagira ngo dukomeze noneho tujye kubereka master bedroom. Master bedroom nayo iri hejuru, amasekariye mato tuzamuka. So wow, noneho ngira ngo namwe munabyibona ntago nabisobanura. This is master bedroom. Wayibonye ukuntu ingana. Reba iki gitanda ukuntu kingana, ariko nabwo icyumba kubera ubunini bwacyo ntabwo igitanda cyakuzuramo. Harimo espace nini cyane. Ndebera televiziyo ahantu iri naho ndi ni ahantu hirya cyane kubera ubunini bw'iki cyumba. Reba umutako mwiza urimo ahangaha mu by'ukuri. Nawe ubwawe ni waba utacanye televiziyo ushobora kwicara ukawureba ukumva urakunyuze. So ariko iki cyumba kikaba gifite bariko. Wabonye bariko nziza iki cyumba? Wow, iyi nzu igucitse mu by'ukuri wabuhebye, wabunyazwe zigahera. So noneho ahangaha tugeze rero ni ibintu biri open, nta bintu byo gufunga inkuta nyinshi ngira ngo murayibona. Reba mu by'ukuri aho kogera heza cyane hano muri chambre principale. Urebe noneho ahangaha kuri lavabo nziza cyane
ni ibintu byiza cyane, n'ikirahure giteguyemo cyiza cyane, kugira ngo icyahure kiranaka, kugira ngo murabibona ko ari ibintu bisobanutse byiza cyane, kikagira ndetse n'umwanya waho kogera heza nk'aha ngaha mu by'ukuri. So reka dukomeze tubereke na rooftop yayo. Wow, wabonye rooftop ni kwereka noneho ngira ngo abaturanyi kuntu ari ahantu heza cyane, karitsiye igizwe n'ibiti. Iyi rooftop ndakubwiza ukuri ko iyo uyigezeho niho ubasha kubona ubwiza bw'iyi nzu, noneho ukabasha kubona aho iteretse. Reba karitsiye irimo kuntu ari karitsiye nziza izengurukijwe n'ibiti n'amazu meza. Uyu ni wa mutaka wicaramo ugafata umuyaga, ndetse ikikijwe n'akantu k'akajaride keza cyane kari aha ngaha hejuru. So ntabwo twajya mu bintu byinshi, turabutsa ko mwadusura kuri Kigali Bandiseri, mukadufollowinga mukadufollowinga kuri Instagram, cyangwa mukadusura kuri Kigali Bandiseri kuri channel yacu ya YouTube, mukadukora subscribe, mukajya mwibonera inzu nziza nk'izi ngizi, mukazibonera igihe. Murakoze, ciao ciao.